aho mwene data Vincent na Judith ndumva tuyiziranyeho bihute nabandi bayizi kuko hano ntago tujya tugira igihe cyo kurepeta kubera ko ramwe muzika abantu batabana tuyiririmbe niturangiza twihutire kugera ku mugambi tugiye kwigana kandi twabibasezeranyije turabasaba inkunga
itandukanye nango se zitandukanye kuri buri wese waje abigambiriye kandi ntekereza ko nta waje atabigambiriye ni inkunga yo kwisengera ugasengera ni ijambo ry'Imana kugira ngo rizire mu maro mu mutima wanje n'uwawe rero nkuko twakomeje gukurikirana twize ari abigisha babanje babiri batambutse n'ibyugo byagiye binyura mu ndirimbo byose byari byo kugira ngo bidukebure bidusubize mu mwanya mwiza rero nje tugiye kuganira hamwe uyu mwanya nitwa Ndizeye Daniel naje nkomotse mu ntara ya Ohio nange mu mugi wa Dayton mwabonye ko twaje turi tsinda rituhuse navuga ngo uyu munsi wacu wese bateraniye hano abagize intege nke bateraniye ku murongo ariko ntekereza ko nabo bari gukurikira ibiri kubera hano rero Imana yaturinze ikaba yarashikije uyu mugambi mu gihe cyari gishize rero kirekira abantu badaheruka guterana ngo bongere bareba n'amaso ku maso kuba Imana ibidushoboreye ikabidukoreye ibidukoreye izina ryayo rihabwa icyubahiro uyu murongo ndabona ucitse rero nkuko namaze kubabwira amazina nayo ndumva benshi tuziranye ubwo ntabwo ndigongere kuvuga kuko mu izina nta mugisha urimo nta n'ikindi kirimo kidasanzwe uretse kugira ngo wenda umuntu amenywe niyavuye n'iki na adresse ze kuko nabyo ni ingenzi sibyo rero indirimbo tumaze kuririmba batubwiraga icyerekezo cyari iki cyari ku muryango ubwo uwamaze kumva amaze kumenya ko tujye kuganira ku rema ry'umuryango mu mutwe w'amagambo tubwira ngo umuryango mwiza kandi muzima umuryango mwiza kandi ku muntu wabashije kurikirana ino ndirimbo nubwo tutarindi tugira n'ibindi dukurikizaho ikaba n'ikigwa tugasoza ntabwo umuntu yababuzemo insanganyamatsiko yamugirira umumaro mu buryo bw'umuryango mbese mbivuze hari ndakabije umuryango mwiza ijuru rito ku isi ntabwo ari nk'uko umuntu aje ahabwa n'iki ntabwo ari ababyeyi babikuraga nta nubwo ari n'ubutunzi bwakomotse iwanyu nta nubwo ari no kuba uri umunyabwenge nturi n'ubuhanga nta nubwo ari n'ubwo kubwira amafaranga menshi ahubwo biboneka iyo bose berekeje hamwe bakerekeza Imana ikababera iki umuyobozi arangije cyo gusubiramo yaravuze ngo ndakurangira insinzi maze ugenze gute ubona uko utsinda Satani insinzi ya mbere ni ukwiga ijambo ry'iki ry'Imana rikakubera umuyobozi icya kabiri cyatubwiraga ngo umugore mwiza ntabwo ari uburanga sibyo kuba ufite igitera cyiza uhagaze neza ufite uburebure ufite inzobe bareba ntabwo wagabanyaho ngo abantu bagiye kuburara baryeho nta nubwo cyaba ikibazo cyawe ukemurira ikibazo nta nubwo ubwo bwiza bwawe ukemurira ikibazo cy'ikibazo runaka ushobora kugira wagira ikibazo nk'uko n'umubyeyi akigira nk'uko n'umwiza akigira umuntu mwiza ni umwiza mu mutima ni umuntu ushimisha Imana ni umuntu mwiza tufite naho ubwiza bw'umubiri ntacyo bugenze gute ntacyo bwagira mu ruhare rwo kubaka urugo ubwiza burashukana umusore ashobora kukureba nangwa se ukamuri ukumva uramubengutse uramukunze yaba mwiza ariko yaguhinduka ukabona ubwiza bw'urutwa n'umubi washobora kuba mwumvikanye niyo mpamvu umuryango mwiza ntago ari umugore ufite igitera cyiza yego nawe byaba ari byiza bibaye ari umugisha byose akabigira yaba ari amen ariko ntabwo ari cyo cyihutirwa kumuntu agomba kugenza gute kujya kureba umugabo ntabwo ari igitera cyiza ahubwo ni imico igenze gute ni imico myiza yahindutse icyanyuma cyatubwiye ngo iminsi y'imperuka yagwiriye imiryango sibyo mbega ni wanyu wagezeyo ndi kubona abantu basa naho bahuze ariko ndajyana na bake ndi kubona turi kumwe mbega namwe wanyu imperuka y'imiryango yagezeyo umuntu watubwiye mu kanya wenda nitujya twiga turi hano buriya umuntu watwigisha ari muri Afurika ashobora kwigisha ibintu biri rusange bikadufataho ariko umuntu agiye kwiga akiga iby'umuryango ari hano hari ibyo tuzi bo batagenze gute mbega mwigaze mbona umuntu yambara inzogera mu kuguru uko bamaze kumutubwira ari umuntu w'umusaza wari umenyereye kwigira mu nkakaragira yagira muri Amerika bakamwambika inzogera ngo ntakarenge na kilometero nubu niwe besha kuharenga birakubera ikibazo ahandi umuntu yarashinzwe kujya agenda akabwira umwana ngo wa mwana wikora iki nugira icyo ukora ntago mbishaka nubwo waba uri umugabo ufite imyaka 30 ukaba ukiri mu gisapfu cy'inzu ya sohora cyari iki ariko uretse n'umwana w'imyaka 30 n'umwana w'imyaka ingahe waba unashoboye kuvuga ashobora kwikemurira ikibazo abinyujije mu mategeko kandi bikagenza gute mbega imperuka ntabwo yageze mu miryango yarahinjiye irahinjira mu gitabo cy'intambara ikomeye baratubwira ngo satani ntabwo yarishinze ibendera ngo arishinge mu nteko zishinga amategeko gusa ntabwo yarishinze mu tubare gusa ahubwo yagiye kureba ahantu h'izingiro aragenda arishinga hehe mu muryango
niyo mpamve imiryango imaze kuba ikibazo kandi mu gitabo cy'uburezi kinama ndumva ni gitabo cy'umuryango wa Kirwo rwa Kristo baratubwiye ngo mu muryango niho pepiniere nangwa se urugemeko niho hava ibitekerezo bizubaka igihugu reka mpere mu muryango buri muntu umuryango umuntu yarageze arezwe neza mu muryango ubwo ari yubaka akaba yigiriye iki akamaro uyo wigiriye akamaro kagirira niki kagirira nabandi wa ukiga kubera uko warezwe neza ukamenya ubwenge ukaja mu nteko zishinga amategeko uko ariko tuyikomeza reka dusa naho dusenga none nturangiza dukomeze twigane kino kigo kugira ngo kize kutugirira umumaro dusenge data wera ugira neza uri mu ijuru ryera imbabazi zawe nyinshi zabanye natwe uduhaye amahirwe kugeza muri kino gicamunsi turi bazima izina ryawe rihabwa icyubahiro wagize neza waduhaye umunsi mwiza utarimo ibibazo ngo hamagambo yatujye kwigara hamwe atubere mu inyunganizi kandi twubakire imitima n'ingo tutagira amaherezo meza tubigusabye mu izina rya Yesu Amen. Niyo mpamvu muri ibi bihe umuryango uri kumanga ukaba ufite ibibazo byinshi bishobora kuba bitagira umubare igisubizo nta kindi handi kiri gitegerejwe mu butumwa bwiza. Mu gitabo mfite cyo bise ngo umunezero wawe baravuze ngo hashaka ibibazo mu kubaka ibigo byo kurera abana ngo birabura. Washaka ibibazo muri leta ngo bari bakore leta bishobora gukemura ikibazo ngo birabura. Ngo rekaberekeza amaso hari mu itorero. Ngo barebe ko hari icyo cyashobora kuba ryakemura ku bibazo by'isi kuko abana bamaze kurenga ingabano ariko baje kureba ugasanga ikibazo kitari ku bana gusa ahubwo no ku babyeyi naho bigenze gute naho biri gucika mbega ntabwo uziko niba ababyeyi batarashoboye kuba baramenye impamvu runaka zitera ibibazo ko hari igihe bajya bahana abana kandi ari abankomoko z'ibibazo ubwo rero turiganira hamwe amagambo atubwira ngo umuryango mwiza kandi muzima niyo nsanganyamatsiko tujye kuganirira hamwe mu muryango mwiza kandi muzima hari ibiwuranga umuryango mwiza kugira ngo uboneke ntabwo ujupfa kuza turareba umuryango mwiza dukurikizaho inyungu ngo kuba ari muzima noneho n'ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuba ari umuryango uhari ari mwiza ariko atarigenza gute ariko ntabwo bije bishobora kuba umuryango waba mwiza ngo ureke kuba muzima ahubwo akenshi uba mubi ukanarwara niyo mpamvu y'abantu bagize imana nyambere kuko twamaze kubyiga muri handirimbo burira irandirimbo ndavuga ngo ndababwira ngo mukomeze muyitekerezaho irabiki ikintu gisa n'ahari insanganyamatsiko igenda igaruka iyo Yesu atujwe mu muryango akabi ukemura ibibazo by'umuryango akabi gisubiza ku kibazo cyose gishobora cyaba ari gikomeye n'icyoroheje nta bibazo bije bizanyiranira mu muryango niho indirimbo yavuze ngo ivundi rya neza zahagenze gute kandi bibyanditswe hano aratubwira ngo imana ni iki ni urukundo impamvu abo nkubundiza ryanezeza ari urukundo ntago hari urukundo imana igihabura imana ituma iyo ibonetse mu muryango haboneka ineza umuntu yaba akimara gushakana n'uwo amaze gushakana ntatangire kumwanga akiri umugeni iyo utangiye kumwanga akiri umugeni ntumukunde urukundo mwari mufitanye ukimurambagiza bijya bituma nabo abana byawe babyaka bavuka mu gihe cy'urwango kuko baratubwiye ngo nuje ukunda kumenya umwana ukabona umwana akunda kugira amahane ngo uje ukunda kwibaza cyane utekereze ngo igihe ugenekereze igihe wamusamye ubuzima warubayemo kuko hari igihe influence nangwa uburyo abayeho byamugizeho ingaruka bitewe n'ukuntu warumeze ugenza gute umusama niyo mpamvu umuryango mwiza utangira umwana gisamwa mu nda ya nyina kuzamuka none niba warangirikiye muri cyagihe cyo gusamwa mbega uri kugira ngo kuzahogorora umaze kugira umusozi biroroshye niho ijambo ry'Imana rya tubwira ngo mu byago bwa kangahe iyo kamera wavukanye iyo kamera navukanye narazwe n'ababyeyi nabo batabizi kubera ubujiji hakenewe kugira ngo tubyago bwa kabiri tujya byawe n'imbuto itabora twongere tubabo tutaribo kandi turi abangaba duhagaze niho Nikodemo yageze ngo mbe birashoboka ko umuntu yabyago amaze gukura ubu birashoboka ngo nsubire mu ndama manongere mvuke ikidashoboka n'icyo ngicyo nta n'igitangaza cyakoga ngo bishoboke kiretse Imana ubwayo niyo yabikora iyo yabikora uko ishobora byose ariko umuntu ntabwo yagenza gute ariko Imana irandika mu kidashoboka ku muntu ku Mana kigenza gute iravuga ngo umuntu agomba kubyago bwa kangahe ikibyago bwa kabiri ni kamera navanye kuri mama ni kamera navanye kuri data ni kamera nakuye mu byo nahuye nabyo ni kamera nakuye nahuye niteje nango natejwe n'ababyeyi kugira ngo umuntu ukombaho
nzabaka umuryango mwiza. Rero muri kino gihe tujye kuganira muri amagambo, ndifuza ko turiramo gitabo cy'imigani, igice cyabo cya karindwi, ariko mbere yaho tubanze turebe muri Yosuwa. Yosuwa, reka ndebe Yosuwa hari ibintu yavuze. Wenda kuri iki ngiki Yosuwa 24 umurongo wa 15 yavuzeho amagambo akomeye, aravuga ngo igihe Abisirayeli bari bamaze kunanirana bigize ibinani bamaze kurenga urugabano, yavuze aya magambo aravuga ngo kandi niba uwite mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi, nimwitoranyirize uwo muzakorera. Niba arizo mana basokuruza bakoreraga so hakurya ya rwa ruzi cyangwa imana z'abamori bene iki gihugu murimo, cyangwa se imana z'abamori za bene iki gihugu murimo, ariko aravuze ngo ariko njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mbega reka mbivuge mbivane mu marenga mbizane buno, wohoho nubwo uzagera mu gihugu cy'amahanga ukigana imico y'abanyamahanga, mbe mwana wanjye ikitaziruka kizirura kubera ko wageze muri Amerika. Baravuga ngo umukobwa abegwa n'isuku n'isoni, sibyo? Ababyeyi bakuze barabizi. Ibi ndi kuvuga ndi kubivuga kandi kumwe n'ababyeyi bakuze barabizi. Iyo ibyo bibiri bivuyeho hakavaho isoni niki n'isuku, igikundiro cy'umukobwa kiba kibuze. Ntacyo wakorera umukobwa wabuze isoni akabura n'isuku ngo narangiza asubire ku rugero rwiza, sibyo? Niyo mpamvu isoni ziya zituma umuntu yambara akambara ibikwinze gute, akavuga ngo bino ntago bikwiriye, reka ndeke kubyambara ndi umwari, sibyo? Ubwo noneho isuku ikarangwa n'umukobwa, umuhungu agakunda kugira umwanda, ariko umuhungu yagize umwanda ntacyo umwanda wamutwara cyane nk'umuki nk'umukobwa. Umukobwa wagize umwanda bitewe n'imirerere y'imiterere y'umubiri wabo bangirika cyane kuruta iki abahungu. Niyo mpamvu umukobwa atagomba kurara byibuze adakarabye umubiri, ariko njye umuhungu ashobora kumara n'iminsi 3 nina atageza gute kandi akabaho. Rero iyo umukobwa yabuze isoni akabura niki n'isuku, ubwo mu myambarire bagomba kwambara hari ibyo bambara barangiza bakaba bagize ikibazo bitewe n'iyo myambarire begereye yakora, kuko umubiri wabo uba ukeneye guhumeka. Niyo mpamvu imyambarire yabo Imana yagiye itandukanya n'iy'igitsina gabo. Iyo rero bambaye ntibambare nk'uko nguko biba ari ikibazo. Nuko noneho Yosuwa arababwiye ngo ubwo mwebwe aho mushobora kuba mwanze ngeweho n'umuryango wanjye tuzagenza gute, tuzakorera Uwiteka. Ababyeyi rero bageze hano muri kino gihugu cy'amahanga, abana barabahinduye, ababyeyi bahindura icyerekezo, ibyari bizira by'umuco nabyo bigenza gute? Kandi bya ijambo ry'Imana ratubwira ngo umuco karande bibiri idakiraho Uwiteka natwe ntitwagenza gute, ntitukawurwanye? Mbese mujya mureba ubumuntu tujya twageraga turiiriya, ntiwari uzi ko umuntu wese ari umuntu? Waza kubona umuntu urengana ukumva atakurenganira hehe? Ariko aho turi niba n'umuntu aguye hasi ukamufata bagapima ibimenyetso bagasanga bamufashe, si ikibazo? Iyo umuntu aguye hasi ntabwo uhutira kumufata, ahubwo uhamagara polisi n'izi kareba n'umukoraho, wenda bakagira ibimenyetso arigiye usanga n'urukiko rugenza gute ruguhamagara? Mbega ntimukora abantu turi kuhamera, ari ikibazo? Ahantu turi hasaba ubwenge, hasaba n'ubuhanga bukomoka mu ijambo ry'iki. Naho bitari ibyo ngo tumere nka Yosuwa ngo nubwo abandi biyononye, abahungu bakaba bari kwambara nabi, abakobwa n'ababyeyi, reka mvuge ngo n'ababyeyi ntabwo ndi bube nkabije, nabo bari kugenda basa naho bakora icyo bita returudaje, bakaba basubiye kongera gusa naho ngo bigire bato nabo basubire mu bukumi nangwa se mu busore bongere. Ntabwo ibyo bibaho, ntabwo cyo wakora ngo usubize imyaka yawe inyuma. Hari icyo wakora? Wareka ukaba nk'uko wari uri, ukemera imvi zawe zikaza zikaburinze ko zibera umuntu ntuzihindure, ukemera ukambara ibigukwiriye. Niba tuvuze ngo wambare wikwiza ukambara ukagenza gute? Ukikwiza tukareba ko umuryango wabaho unejeje Imana. Ariko niba atari uko bimeze, Yosuwa aravuze ngo niba mubyanze njye n'inzu yanjye tuzagenza gute? Hakenewe abantu muri kino gihugu bazavuga ngo nubwo byanze, nubwo binaniranye, nubwo abantu banze bakajya biyoberanya bakamera nkuko muri Hoseya Imana yabwiye Efurayimu, aramubwira ngo Efurayimu yabaye nk'umusimu utagenza gute? Guhira iruhande rumwe ngo warangije amera n'imvi ziki z'ibitarutaru. Abantu b'Imana benshi bagenda bamera imvi z'ibitarutaru, uko wamubonye ntabwo ari kwenza gute? Uko wamubonye muri Kentucky ntabwo ari kumubona muri Dayton, uko wamusanga muri Dayton ntumusange we na muri Indiana, ukamusanga ahora ahinduka nk'uruvu.
kandi umuntu w'Imana ni wa wundi ugomba gukiranuka kugeza ku munota wa nyuma baravuga ngo kugenza gute kugeza kugupfa ariko umuntu abona ageza ahantu nuko agahinduka neza ngo siko bimeze se twahawe umudendezo hari nzitwazo uje ugenda ariko ngo Imana ibyizikoresha izakoresha igiye kuducira urubanza ngo umutima nama Imana izawufata ngo niwe muntu uba mu muntu utajuceceka nje umutima nama njye ngugereranya nako bita boîte noire kaboneka mu ndege abazungu bagerageje gukora barangije baravuga ngo nubwo indege yashiga tukombera ntabwo boîte noire ntabwo igishe ako gasana kumukara kaba mu ndege indege imaze gushya bajya bagenda bakajya gukareba bakavuga ngo eh indege yatwitswe niki bagakurikirana amakuru bagenza gute bakayamenya no mu muntu Imana ashize mu mutima nama yitara wabugira inganzwa nk'uko ndabivuze mu gitabo kimwe baravuze ngo hari abantu bamaze gufata imitima nama yabo ngo bayigira inganzwa ngo waje kuvuga ngo nawe ceceka muri guhora nsakuza nsakuriza Dawidi yageze ku mutima nama arangije muri zose zabura aravuga ngo mbega mutima wanje kubera kumpagararamo umutima w'amuhagararamo kamubuza amahoro abo mubujije amahoro byanze kunza kabanza yumvikana nawe niyo mpamvu ikintu cyose ugiye gukora ku mutima nako kubwira ngo nyamara kino ntabwo ari cyo uje uvuga rimwe gusa ibindi nkora mu mutima zikaza ari gihumbi wirya kino ntabwo cyemewe kandi baratwishije gutya ni rimwe gusa ntabwo ari kabiri ukavuga ngo ariko ngo rukubona ngo bimeze gutya ngo nuko warangizuka ugaciriranwa nawo kuko baravuze ngo uko Imana ni imfura y'umuheje agenza gute arigendera warangiza ukabona ko bikirisitwe nuko warangiza ukabikora byari bikwiriye ngo weho n'inzu ya soni yawe nubwo wabona umwana wawe atari kukwemerera nubwo wabona biri kwanga nubwo wabona umugabo byanze kugira ngo umuryango ube mwiza hakenewe abantu babivuga nka Yesu ngo nge n'inzu ya data tuzagenza gute tuzakorera Imana ariko abantu ari kubona wenda ngo byanze turi mu gihe runaka reka ntegukomezaho ninjire mu gitabo cyayobo nihutira kugira ngo wenda nse naho mbangagura kugira ngo nte kubarambira kuko nziko gutinda imbere y'abantu nabyo ntabwo bijya bibagwa neza birabarambira kandi bikaba bibi mu gitabo cyayobo 22 ku murongo waho wa 21 baravuze ngo noneho yizuze nayo ubona amahoro ubwo nibwo ibyiza bizakuzaho yizuze n'Imana ugenza gute nibwo ibyiza bizabone kumugomora kugenza gute wako kugeraho hepfo aravuze ngo ndakwinginze wemera amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashire mu mutima wawe ni ibintu bibiri amategeko yariho ajya kubera urubibi rutuma udahomboka ngo ujye mu bibonetse byose turajyanye noneho warangiza baravuze ngo amagambo ya uyashire mu mutima amategeko azajya kubera urubibi noneho nushira amagambo mu mutima azajya kubera ibyo kugukomeza akurinda gucika indege igihe wahuye n'ibikunaniza amategeko icyabereyeho ni nk'umu reka wenda ntanga urugero umwigisha mu gitondo nakunze gutanga urugero amategeko ni ibyapa buriya kugira ngo tuve muri Dayton tugere hano iyo tutagira ibyapa ntabwo twari kugera hano turemezanya ariko icyapa ntabwo gishobora kuvaho kiri ndagisiga hano ngerengeze gute ngisange niyo gihunga abantu bagira icyo gitwara hari abashinzwe kukirengera ubwo abapolisi bari kurengera ibyapa sibyo iyo urenganije icyapa kivuza ngo nuko kitazi kuvuga umupolisi abarangwa horera icyapa kitazi kuvuga amategeko y'Imana iyo yishe byanze bikunze kera nangwa uzabona ingaruka niyo mpamvu iyo umaze kuyubaha biguha umutekano wo kumenya kubana neza niki nabandi noneho wagira ijambo ry'Imana mu mutima wawe ukamenya kuba mwise uzi gutigira ibyo utinya ukizuza n'Imana ukabona iki ukabona amahoro hepfo aravuze ku murongo wa 23 baravuze ngo nugarukira ishobora byose ugashara ukiranirwa kure y'urugo rwawe uzakomera nugarukira igenza gute ugakora ikindi gikurikiyeho ugashira gukiranirwa kure y'iki uzakomera mbese mu bintu bijya bikomerera abantu mu buzima nangwa se bibagora iyo ari umubyeyi iyo ari umuntu wenda ushaka iterambere ritandukanye awe na abyaye nk'umwana ntimujya mubona ko kijya gikunda kuba imbere ariko kuvuga ngo umwana wanjye ataza nk'uko nabayeho nubwo yaba ari umukire umeze nka bano bakire dufite muri iki gihugu baheraheje aravuga ngo ubukire ntabwo buhoranwa ntabwo ari gatebe gatoki nshobora ushobora gucika mbe mwana wanjye uko abayeho ntabwo ariko nzabaho nani ukurikirana amateka y'umugabo wo muri iki gihugu perezida wavuye hatari uyu wa gatatu uvuye kuri uyu watowe bavugaga ko ngo yaje abwira abana be ngo niba mfite umukozi ntabwo ari uwanyu nuwo kunkora ntago ari ubakorera kimwe kajya mutegereza ngo araza mu cyumba cyacyo buri muntu wese ni responsable w'ubuzima bwe ubwo yarababwira ngo asasa
akoropa inzu agira ati buri muntu wese ajya yikorera ntawe nshaka kugira ngo umwana wanjye azagira umukozi umukorera ubwo nuko ereka umuntu wese kubuzima bwese we ari we muyobozi wabwo hano aravuze ngo ni nushe aravuze ngo nugarukira ishobora byose ukava mu nzira mbi warugiyemo ugashira kure gukiranirwa kure y'urugo rwawe uzakomera mwisi ntago uzaba udakomeye nubwo wenda abantu bakubona bakabona uciye make bakabona ucishirije muri kino gihe umuntu ukomeye umuntu w'umuherwe umuntu ufite ubuhanga bukomere kambivuga gutyo n'umuntu ufite ubuzima buzira umuze sa amafaranga kuko abafite bari kuyaboroga n'abavuze bagenza gute reka wenda ndatanga urugero ku muntu umwe yigeze apfa afite inzu kandi nasumwe ni nabenshi murabazi agapfa afite amafaranga ariko atagifata abo kugenza gute abo kuyaraga n'abo kuyaha kandi urupfa rero kabaro menda rupfu rutunguranye yagize icyo bita stroke imitsi yagize stress nyinshi agaturika imitsi mu mutwe ari muri biro akagenza gute agapfa mbese ajyapfa yategujwe aba yagiye kumukaza umugore azi ko yagenje gute yagiyeyo kubera stress zo kuvuga ngo biragabanuka yarangiza agapfa gitunguro iyapfuye bene nko ntaje agirwe cyo kuvuga ngo ibi nibi bizagende gutya mbego uwo yapfuye ibyo biragande agasiga ibintu heru amafaranga kuri banki arunze yarangiza amabanki yabona nta muntu wo kuja kuyafata bikagenza gute banki kayisubiza hano video ntabwo zi gukora niyo mpamvu abantu b'Imana ibikwiriye n'umuryango mwiza kandi hehe muzima noneho niho yabavuze ngo igiza ukiranirwa kure y'urugo rwawe nurangiza uzabone gukomera hehe gukomera mwisi mu gitabo cy'imigani igice cyawo cya karindwi hari ibiranga umuryango wenda mwiza icya mbere kiwuranga wumvira Imana n'amategeko yayo sibyo wumvira ijambo ry'Imana ntabwo ugira ikandagira ni usanga mu rugo rwawe ijambo ry'Imana yatangiye guta agaciro igicaniro cy'umuryango kitari kubamo uje umenya kurwigiza y'Imana kubera ingorane z'ubuzima kubera wenda ko uri kubona ko byabwake y'ukuntu baravuze ngo ntiyakaboneka icyo bita circonstance bitewe nuko bwaramutse ngo nibarangiza mu muryango bahaguruke badasenze ngo nibahaguruka badasenze mu gitabo cy'abakorambere n'abantu zari kuvuga ku bya Aburahamu baravuze ngo bene aba bantu bagenda badasenze ngo bameze nk'ibimasa bihinga ngo bije byuka bigata amase gusa ngo akamaro kabyo nako byarangiza bikagenza gute ntako banza byibaza ngo mbe twaramutse dute byagenze bite byo nuko no kubyuka bigenda ngo bene nabone ko bameze buri muntu wese agomba kubyuka icya mbere akita ku ijambo ry'iki ry'Imana mu gitabo cya Yobu cy'imigani karindwi harimo amagambo avuga ngo imigani karindwi haravuze ngo mwana wanjye komeza amagambo yanjye kandi amategeko yanjye uyizirike aravuze ngo mwana wanjye komeza iki amagambo yanjye kandi amategeko yanjye ugenze gute mbese ikintu wiziritseho kijya gipfa kukuvaho fata imigozi iri imigoye guhambire niba biri no gucika uyizirikeho nibwo uzagira amahoro ubwo rukinjira mu ntambwe yambere yangwa umuryango mwiza sibyo ubwo nubura amateko y'Imana ijambo ry'Imana rikabura mu muryango wawe uje umenya ko byanze bikunze hari aho biri kugenda biri kwerekeza hari n'ibiri gupfa utazashobora kuba wagarura muri iki gitabo kiri kugwa gikirisito kuko nashaka gutinda page 377 kubyo kwiga ijambo ry'Imana kandebe 377 amagambo turuganyira mwari ko tubwira ngo ni umuryango mwiza kandi muzima ubwo turi kubanza kureba icyo bita umuryango mwiza twabonye ko atari amashuri si ubukire ntago ari ubwiza ntago ari uko bashobora kuba bakize si uko bashobora kuba ari abakene ntabwo ari aho utuye ahubwo n'uburyo abantu bwa mbere twabonye ko ari abagomba kuba bubaha ijambo ry'Imana mu muryango hepfo aravuze muri kino gitabo mu kigo cya 54 aravuze ngo ubusobanuro bw'iyobokamana ryo mu muryango yaravuze ngo gushyira mu bikorwa iyobokamana mu muryango bikozwe no gukuza baravuze ngo gushyira mu bikorwa iyobokamana mu muryango bigizwe no gukuza abana mu kumenya no kubaha bigizwe no gukuza abana mu kumenya no kubaha Imana ni ukuvuga ngo iyobokamana yashyizwe mu muryango bigira ibintu bibiri bishinzwe gukuza no kumenyesha abana iki Imana ni ukuvuga ngo abana bakuze batazi Imana bandangwa se badafite iyobokamana nta mikurire myiza babagenza gute nta mikurire myiza baba bafite baravuze ngo buri umwe mu bagize umuryango agomba kwigaburira inyigisho za Kirisitu ingingo ya mbere turi kuganira hamwe uri kutubwira ngo ni ukuba bubaha ijambo ry'iki ry'Imana mu muryango baravuze hano ngo buri umwe mu bagize umuryango agomba kwigaburira inyigisho za Kirisitu kandi inyungu za buri mutima ni ukurindwa neza kugira ngo Satani adashobora kuwukuyobya
akawutandukanya na Kristo. Inyungu za buri mutima ni ukugira ngo Satani ajye ahora abura hahera. Ijambo ry'Imana baravuze mu gitabo cya Zaburi ngo ijambo ryawe nitabaza ryiki rikongera rikaba n'umucugenza gute umurikira inzira zanjye. Ijambo ry'Imana ryabuze umuntu arateguza, umuntu agenda bidakwiriye, akora ibidakwiriye, wamurebo nawe ukagira isoni kuko bari gukora ibidakwiriye. Niyo mpamvu bavuze ngo nirimara kubura rizatuma umuntu ahomboka mu bintu byose bibonetse. Baravuze ngo urugero buri muryango wose ugomba kwihutira kugeraho. Buri umwe mu bawugize agomba kwiyemeza kutazigera ananirwa inshingano ye kandi ko atazigera acika intege. Igihe ababyeyi bigisha abana babo bari maso kandi bashikamye, nibabarerere guhesha Imana icyubahiro, babaha gukorana n'Imana mugakiza k'imitima y'abana Kristo yapfiriye. Ni ukuvuga ngo umwana kuko bavuga ko umwana yavuka baramwiza yubise ngo nitaburelaza ni ikintu kivutse ariko kimeze nk'urupapuro yuguzika mu isoko, ntabwo iyo kayo wavuga ngo nta gaciro ifite ariko nta nicyo wayisangamo. Ibyo mvuze turabyumvikanyeho. Iyo uguze ikayi mu isoko ntabwo wavuga ngo kino ikayi ntacyo kimaze ngo rekangite. Ahubwo haba hari ibigenza gute? Haba hari ibikene uzashyira muri yakayi bizagenza gute? Bizagira akamaro. N'uriya mwana yavutse ageza ari akantu karaho ngaho kameze nk'agataburo keza ko kugenza gute? Ko kwandikaho. Umuhanga wo kwandikaho ni umuki? Ni umubyeyi. Noneho umubyeyi niba arugiye kwandikaho iyo myandiko biragusaba ngo wandike kuko ntaratire gibamo. Iyo wanditse nabi iyo nyandiko wanditse nabi umwana azahura nawe mu buzima. Niyo mpamvu niba umubyeyi agiye kwandika ariko uje wandika icyo bita gukora icyo bita tatonema ari gushidikanya ngo mbenshireho ibi nshireho ibi. Bigusaba kubuza neza ibyo ugiye gukora naho nubikora uhubutse nawe azahora azaba ahubutse. Kuko nawe azana gusoma amagambo ari kuvuga ngo abana benshi ngo ababyeyi babayeho mu ngo zabo batishimye ngo batazishaka ngo none bakaje bumva batandukana ngo none abana babyeyi nabo bananiwe kubaka izabo ngo nabo babayeho bashaka gutandukana nabo bashakanye. Nta gihe umubyeyi yari yagena kandi urugo narovamo ingo kandi ndikumva nagenda. Bene uwo baratwigishije baratubwira ngo bari kudusobanurira ibyo bita gushaka. Baravuze ngo hari amahara gutatu y'abashaka, hari abashatse kubera ibimeze nk'impanuka. Bene uwo nguwo aje abaho urugo rumuremereye kuko ntabwo ibyo ahura nabyo. Buriya impanuka iyo uyikoze umusaruro wawe uje ubona nyuma ariko ntabwo uje umenya ibiri kuba. Ubwo basashatse mu buryo bumeze nk'impanuka baravuze ngo ni umukobwa n'umuhungu bahuye ariko bose batazi agaciro ko gushaka, batarigeze biga amategeko agenga abagize umuryango, batazi ko umuryango ari ikintu kuko baravuze ngo ntabwo gushaka ari ugushikira umunezero ahubwo ni ukuwukurikira ukazawugeraho. Ubwo noneho aba ngabo bahagaze kuri urwo rugero baravuze ngo abo kuri urwo rugero izo ngero eshatu zo gushaka ni umuhungu n'umukobwa bahuye ari amahurira nzira batazi iyo bava n'iyo bajya. Abo ngabo iyo bahuye umuhungu aravuze ati kandi koma nk'izigihe cyo kugenza gute cyo gushaka n'umukobwa bibuko nguko barangije guhura barihuza barabyara. Ariko muri bo nta wari witeguye kuzikorera inshingano zo kubikora ahagenza gute aharemereye kubera ko bo bahuye ari nk'impanuka. Iyo habonetse umwana muri bo habavutse ikibazo. Icyo ni ikibazo cya mbere kivutse. Mbega umwana ni ikibazo ni igisubizo? Ni ikibazo ku bashakanye ari nk'impanuka. Ariko ko bashakanye bafite umugambi wo gushaka umwana ni igiki? Ntabwo muzi bafite abana bameze nk'impanuka? Ntabwo mubazi? Aho umukobwa amara kubyara akumva adashaka guheka umwana niba arahabaheka. Uretse no guheka nawe abantu bafate no mu ntoki akumva adashaka ko mwikoza kuva kimubyaye ngo ntakankorere ku ibere ritazagenda ngo rikagwa. Ahubwo bamuhera amata guhera agifite umukunga agifite kordo umbilikali uyu mukondo avukana. Ntihagire ibere ryanjye ntagenza gute? Akagwara igituza nk'uwapfushije. Abo ngabo bashatse kubera iki? Ni nk'impanuka. Ariko bashatse kubera urera turaza kugera ku n'urugero rwa mbere rw'abashakana. Urugero rwa kabiri rw'abantu bashaka. Ni abantu bajya bashakana umukobwa n'umuhungu umwe atarasize iwabo. Bamara guhura wenda umuhungu aravuze ati njye nkeneye gushaka. Akagwa ku mukobwa nawe washatse gushaka ariko utabifite hehe mu migambi n'ibitekerezo ati nanjye ndagenze gute ndabikeneye. Barangiza bamara guhura umuhungu akajya akora igishoboka cyose ngo urugo rugenze gute rugende neza. Ariko nimbivuga ubwo nimbivuga umubigire ikinyuranyo ku muhungu na ku mukobwa ahura n'umuhungu nawe ameze nk'uko. Ubwo niba mara guhura gutyo umuhungu azaje akora nangwa se umukobwa reka mvugemo ndaje mbivuga wenda mu by'umuntu neza biterwa n'uwo ari we. Uwo ngo wahuye n'igihe ari kuvuga ati imyaka yangira binyemerera azajya ahora yumva we
ashaka uwo ngo wabikoze abifite mu mutima azajya avunika yemera kwikorera inshingano naho ndavuga abese bice bitabize ngarame yumva atakeneye kuvunika yumva atakeneye kwikorera inshingano z'urugo avuga ati niba weho mukeneye ibintu ntago mishaka undazajya tereko ndazagenza gute undazamena niho muzajya gusanga mugasanga mu rugo umugabo yikorera inshingano z'umugore ariko genda ba umugore mu busanga yoza abana bikamubera sibyo yateguye mu nzu ntago biba byiza ntago mukiri kunsubiza menya hariwe ntari kumutari kunyumva biba byiza baravuze ngo umugabo atinya mu nzu agatinyuka hanze sibyo mbega ntago mujya mubona mfite hano igitabo ntago nibuze ko yasomera baravuze ngo umugabo yasigaranye abana mu rugo umugore ajya ku kazi amusigira iminota ari ushobora gukoresha yarangiza n'abakabatunganya n'abakazaje ku kazi umugabo ngo yafashe igihe cyose yasiyamaze mu rugo umugore yasanze atari yagaburira n'abana kandi agomba kujya ku kazi kandi amasaha yose yamaze ku kazi yaje kubona akabona umwana umwe ngo amenye ibi undi ngo ashaka kuryama undi ngo akeneye ibipopi undi ngo umugabo ati umutwe hato n'amavuta ngo akabona aramenetse ngo akabona inkono iraketse biramucanga ati umutwe niyo mpamvu umugabo yakubwira ngo nziyemeza mbe mu kazi ariko ntumpa abana si uko abanga ariko ntabwo ashobora mu nzu umugabo yatinya mu nzu yageze mu nzu ijemo abana nini ariko umugore yageze mu nzu agenza gute ajya bitunganya bikamubera noneho bene uwo mugabo washatse agashobora n'umukobwa w'impanuka ajya ahura nawe agasanga mu nzu ntacyo ahamariye yashobora kwirirwa kuri telefone akirirwa ari gucatinga mbega umugore ari gucatinga inkuru ntiyakeka kandi baravuze ngo umuntu ukikesha inkono ntagagira kwina bene uwo mugore icyo nacyo ni icyaha ugomba guteka ibyo kurya bitanga bitagenze gute bitaketse bene uwo nguwo umugabo uzasanga niwe uvunika niwe wirwaye koza abana niwe ukora ibi n'ibi kandi umuntu atari ikimuga nta kibazo afite kubera ko inshingano atigeze agenza gute ntabwo yigeze abisetinga muri mayindi ngo avuge gushaka ubwo ni urugo rwa kabiri rubayeho muri iki gihe noneho urugo rwa gatatu ni abantu bajya bahura bafite umugambi wo kugenza gute wo gushaka ntabwo ajya abikora ahubwo ajya avuga ati ubwo bene uwo nguwo aba yaramaze kubyiga akabimenya ngo ngiye gushaka kandi gushaka ntabwo ari iki ntabwo ari imikino ariko tena bene ubwiye gushaka ngo uzabe umubyeyi ngo aba yarabyize mbere y'uko avuka ubwo umubyeyi uzabyara umwana ugomba kuzashaka agomba kubyitoza agifite umwana mu nda sinzi niba ibyo mvuze tubyumvikanyeho ntabwo byumvikanye ni ukuvuga ngo cya gihe umuntu asamye umwana bakamubwira ngo ibi birabujijwe iyo abikoze akemera kugengwa n'amahame agenga abasamye aba azabyara umwana nawe uzashaka urwo akarushobora birumvikanye iyo wa mwana yagize umugisha nyina akamubyara atahuzwe ngo ahubwe ibintu byose akamugaburira vitamine zo mu bwoko bwa B agakoresha ingano agakoresha ibumba agakoresha n'ibindi bita spirulina biri uko ari bitatu n'ibindi wenda byakoreshwa n'imbuto ariko ibyo ngibyo bikoresheje cyane cyane ukibanda ku ibumba no ku ngano biriya bikize kuri vitamine zo mu bwoko bwa B cyane cyane bikarema ubwonko iyo kiriya gihe cyo kuremwa ko mu mezi atatu kugenze neza ukabishyiramo neza hajya havuka umwana ufite ubwonko bugenze gute bwuzuye bumeze neza noneho ibyo uzamureresha nyuma nabyo ntuzahungabanya ibyo wubatse mu gihe kibanza ugahora uhagaze kuko baravuze ngo abana b'umubyeyi bazaba bayogoza ameza ngo nk'uduti twaki twahera niko Zaburi yavuze Dawidi uduti twahera baravuze ngo era y'igitinda kwera ntabwo yerera vuba ntabwo mujya mubona ko itungo byariye rimwe naryo ujirije rituma mbere yawe nango riragutanga inka yo yabyaye reka bariyo ntango rwe namurayize umwana wavukiye rimwe n'inyana inyana ije mu cyono nk'ejo ugasanga iri kwiruka igasaza vuba sibyo ariko umwana aratinda aravuna arakunyaho arakora n'ibindi byinshi uko atinda niko nibyo azakora bizatinda azaramba azagira akamaro nkuko nk'akayera yigenza gute nk'ako yirayimara niyo mpamvu urera umwana amera nk'uterayerayo baratwigishije umuvandimwe umwe yaratwisobanura aratubwira ngo niba ushaka umushinga w'umunsi umwe w'iminsi uzagenza gute ushaka umushinga w'umunsi uzatere imboga ushaka w'amezi uzatere imbuto ngo niba ushaka uw'imyaka uzarera umwana nangwa usa umuntu ni ibintu bitatu aho ngaho nari nsa naho mbihengetse murumva ko ni ukuvuga ngo uyu ushaka uw'ibyumweru nangwa se w'iminsi tera ibihumyo wenda ariko byantanga urugero imboga
ubwo ndatahera ndatangirira kubibanza tangirira kubibanza utera imboga ubwo numushinga uruvuga uti bihita birangira tera dodo tera wende cyo bita radi ushobora kuremerera ibyumwe biruka wazisarura ibyo ni ibintu bigenza gute birangira niba ushaka uwa mezi utere imbuto ugende utere ibinyenyi ibinyomoro utere ibikina nibindi ubwo na mezi bizarangira sibyo ushaka umushinga uzagenza gute uzaramba ukamara igihe ukazasiga n'amateka agenda uje kurera umuntu na ngurera umwana ngimishinga itatu abantu bariho mwise mbega iyo ukurera umwana buri kumurera kigihe kizaramba na nguje umurera nkaho ugiye gutera imboga ubwo buri muntu wese nansubize yisubize ikindi gikomeye njya nibaza mu buzima ababyeyi ngo bajya bamara kubyara ngo bakibaza ko ari umushinga bashoye ntago kubyara ari umushinga ariko nimbisobanura wenda mu byumve umushinga ujye uvuga ngo uyu mushinga wanjye ngiye gushobora wenda nukorora nugukora nugira ute nzunguka nangwa nzagenza gute nzahomba kubyara sinzi ukuntu wenda mwabyita kubyara ni ikintu gihenze gikomeye gisaba ngo umuntu akitondere kuko iyo umaze kubyara bikaguhinduka iyo umushinga waguhindutse ugenza gute urawunyuzamo agasara bagatubura ko uyu mushinga ntago ukwiriye niba byaje urakoze imana guha umugisha kubyara ni impano baravuze ngo kubyara ni ingurano zikomoka kuki ku mana naho umushinga ni umuntu agenza gute ariko ababyeyi benshi bagonze ipoto bibwira ko kubyara ari umushinga impamvu nuko ajya abona umwana munaniye akumva agiye kumuhanagura mu bo yari yarabyaye akavuga imvugo zitagenza gute zitabaho akavuga imvugo zirimo uburakari mbega izo mvugo mama uri kuvuga baravuze mu gitabo kimwe baravuga ngo iyo ubikoresheje ngo imana ije byandika mu gitabo cy'urwo wa Kristo ngo ayo magambo akomeretsa ngo umubwire abana ashobora kutazahanagurika mu mitwe y'abana ngo imana ije yandika mu gitabo cy'urwibutso navuze ngo ntago ari umushinga umuvandimwe aratubwiye ngo kubyara ni impano ikomoka kuki ku mana kandi imana nitanga urubyaro satani waje mu isi akazana icyaha niwe watumye habaho n'abatagenza gute n'abatabyara ubwo nituvuga gutyo ntago abantu bose babonye imigisha kuko icyaha yo kitaza kubaho niwe twese twari kubona urubyaro ariko kubera ko satani akiri mu isi ariko kubyara ntago uzarera umwana murakoze cyane wenda kuri ino nyunganizi ni ukuvuga ngo iyo winjiye mu cyitwa uburezi ubwabwo ntabwo wurera ari wabyaye gusa si byo turi kutugujana umuntu we wurera ni ufite impano ntabwo wurera ari wabyaye gusa kuko urebye abakuzwe batarakujijwe na ba nyina banganike ni benshi niyo mpamvu wurera burya ntabwo ari wabyaye gusa ahubwo umuntu wese ashobora kurera iyo afite iyo mpano imana yarayimuhaye noneho rero kubera ko wa wundi wagiye kubyara we n'umwihariko afite iyo ubyaye wowe ubwawe uje ubyara uvuga ngo ngiye kubyara ariko ngiye kubyara ashobora kuzambera mwiza naho hagenza gute akambera mubi kubera ko byanze bikunze niho abanyarwanda bageze baravuga ngo iyo ubyaye ikibazo igenza gute irakirigata rero bavandimwe iyi ngingo yerekeranye n'ijambo ry'imana niyo navuze ngo niboneka mu muryango bwa mbere bizaba ari umugisha ingingo ya kabiri ituma umuryango wa mwiza abawugize barumvikana ntabwo baje bagirana amakimbirane ngo nibarangiza babure iyo bava ahubwo bagenza gute barumvikana kuko iyo abantu batumvikanye ibibazo biba byavutse imigani 15:22 baravuze ngo aho inama itari imigambi ipfa ubusa ariko aho abajyanama benshi bari irakomezwa aho inama itari imigambi igenza gute ngo ariko aho abajyanama benshi bari imigambi igenza gute mbese ntabwo abana babye hari ababyeyi bamaze kurera nanjye naravutse navutse mu muryango namwe mwavutse mu miryango umuntu wese wakomotse mu muryango niyo surusa abantu bose bakomotsemo ntimujya mureba aho abantu bari bafite imitwe bose bamaze gukura ntimujya mubona inama bagira bahuje ukuntu bajya bagira umugambi umwe iyo bagize umugambi ntimujya mubona ko icyo bakigeraho vuba bene ni migani 15:22 igitabo cy'imigani imigambi aho yabuze mu muryango imigambi igenza gute ufite ibitekerezo ntagira aho agenza gute ibyo bikunda kubaho iyo habuze imigambi mu rugo haba habonetse amacyakubiri yakomotse ku babyeyi iyo batahuje n'imigambi yo mu rugo ntabwo ije igerwa ibintu birazamba ubwo abo mu muryango barahuza bakagirana icyerekezo kimwe icya gatatu bagira igenamigambi rishyira hamwe
bagirige na megambe genza gute rishira hamwe ntago bajya bumva bahoraho ngo babeho batandukanye bumva bakubaka bashize cyo cyo kunga ubumwe bakunguru kuta kugira ngo byibuze hatazagira uvamo igena megambe ryabo rihora rishize hamwe icyakane kibaranga reka ndamisome nihuse kugira ngo bitaza kugira icyambere twabonye ko ubumvira imana n'ijambo ryayo icyakabiri abahugize barumvikana kandi baje inama nziza icyagatatu bagira igena migambi rishize hamwe ubwo mu migambi yabo ntago usanga harimo kubushanya umwe natare ko ndamene kuko baba barabitojwe n'ababyeyi babo icyakane uzikwikemurira ibibazo bitagiye hanze umuryango mwiza wikemurira ibibazo bitagenza gute iyo abantu bahangaye bagakora icyaha cyavuzwe mu gitabo cy'urwo rwa Kristo bari gusobanura icyaha kijya kibaho baravuze ngo ni mu kigwa kivuga ngo uruziga rw'umuryango ntago ndi kwasoma ko ntashaka gutinda barasobanuye baravuga ngo umuryango ni uruziga rwera rutigeze rwemerwa n'undi muntu wese ugenza gute kurwinjiramo uretse Imana yonyine abantu batamenyere kwikemura ibibazo bajya bamara kunaniranwa ngo bwa mbere ababyeyi bajya bakora ikosa ngo bakaburanira imbere y'abana babo bamara bakaba bigabanyije ku gitinyiro n'icyubahiro cyabo bagatuma abana babatinyuka iyo abana bagutinyutse ntago bajya babirangiye babisenye inkike ubwo ababyeyi baba bafite uruziga rwabo abana bakwinjiramo babihera uburenganzira ariko hari ibyo ababyeyi bagomba kugira abana batagomba kwenza gute kumenya baravuze ngo niba mwagize icyo mupfa mujye mugenda abana baryamye nabwo ngo ngatari nijoro ngo ahubwo bubuke mu masaha y'urukerera ngo nimurangiza abaho mu cucu by'abananiye ariko ikibazo gikomeye karaba gatoya warangiza bajya kumva ko abana baratabaje ngo papa yishe mama ngo se ngo mama yishe papa iyo bigeze aho ngaho ubamaze kwisengera inkike warangiza ukabaho ugiye konwa bageze badusobanurira baratubwira ngo n'igihe uzaje abone umubyeyi ngo akabona umugabo wenda afite amafuti mu rugo ngo akabona hari bitari gutungana ngo ajye areba uburyo yashishira umugabo we wakoresha iyi mvugo ngo abwira abana ngo banamwe nuko mutabizi kera mukiri mutaravuka iso burya kuri amubona nimwe mwamugize gutya twarafashanyaga yaravunikaga kuko babana twabonye ko ari yerayo bajya kumenya igihe so wenda ko hari amafuti agira haciye iminsi miremire mu myaka 15 16 niho umwana atangira kumenya ngo ariko ngo papa hari ukuntu bitari kugenda neza iyo ubonye rero hari aho biri guhengama ngo umubyeyi agomba guhagarara kamera nkuko nabari yabaye mu gihe uriya mubyeyi abigayira yabaye mu gihe cyande mu gihe cyanabari yagenje ate yarahagaze abuza umuryango we kugira ngo umwami awurimbure mu gihe cya Dawidi gihe Dawidi yarabwiye nabari ngo namugire icyagaburi agaburira ingabo ze nuko nabari aravuga ngo mbe uwo mugabo Dawidi niki avuze ngo niki Dawidi aravuga ati ngiye kuzamuka mareho umuryango wa nabari bigenze gute umugore uzi ubwenge arahaguruka turi amagabo ajya avuze aranabikora arangije asanganiza umwami amafukire umwami burakara bwo bigenza gute buragabanuka n'umugore uzi ubwenge ajya arengera umugabo we akamubuza gusuzugurwa n'abana ariko ikibazo gikomeye ababyeyi bajya bamara kubona hari ukuntu byagenze maze kubona umuhungu amaze kuba mukuru nanga se umukobwa ukabona ko abone se ngo ajya kurwanya se wabaye mubi nigeze numva ikibazo twari ku rubuga namwe mwarabyumvise umwe ari kubaza ngo mbese ko abagabo hano bananiranye tuzakora iki tuzabagenza dute aho bajya bibanga ngo umugabo bamwambika inzogera ajya ukwe n'umugore agenza gute umugore w'umwizeru uzabikora azaje avuga ngo n'ubugingo mbukuyeho ntabwo ntinya kubivuga sinzajyayo birarangiye mbe mugabo ugiye kwawe nanjye sinzajya mu ijuru umuntu w'umwizeru uzaboneka muri urwo ruziga ari kuvuga ngo ngiye gutandukana n'umugabo wanjye wenda umwana mwatandukana kuko umwana ntabwo ari umugabo wawe ariko umugabo wawe mwashakanye mukavukana mukabyarana n'igihe uzamubwira ngo wa mugabo we je hariya uzamenye ko n'ubugingo buhoraho uvuze ngo nzabusubira nuko nasubiranye n'umugabo wanjye kuko baravuze ngo mushakane mu bumuki none umubiri uje upfa undi ukiriho igihe umugabo wawe akiri muzima ugomba kubana nawe ukamwihanganira ukamenya gufubafuba amakosa ye ntuyashyire hanze ngo utume polisi zimujyana kujya kumufunga ari umusaza niba mu inzoga aje umenya kumwambariro busa umenye ukuntu umuntu umwitwaraho wenda mwihangane ko inyarwanda nkoresheje sorry kubivuga ni igihe ubona baravuze ngo umusinzi utari wangwa ngo uje mureba akakunezeza iyo umubonye atazi igikoze gisoni akaba ashobora no kuba yakwambara ubusa iyo umuntu yasinze no kwambara ubusa ntabwo byamutera icyo nari nshatse kubabwira ariko yambaye ubusa wamenye n'ukuntu wagenda ukamushishira ikimeze nko kwambara ubusa umutima yamaze kwambika ubusa akaba ariho umenya ubwambure bwe
ariko abandi baranze ngo twageze muri Amerika kabaga tongo police nize zimutware bega nize mujyana uhora sigaraye warangiza ukaje gusenga ayo mashengesho imana zayumva reka abantu bose bemera imana ze mu muryango yemera bayobore nubona byanze uvuga utuye ni we musara bareka ngenza gute mwikorere nzahugeze ku cyama imana zampe mubugingo buhoraho baravuze ngo umusaraba ntagashya gitete tubwirwa no murugi wanyu hagenze gute hari ndirimba jaga ibitubwira rero bavandimwe inshuti zanjye umusaraba yaba wowe ukawubera abandi yaba umwana wawe yaba umugabo wawe yaba umuturanye cyaba n'ikindi kibazo jutunga neza umenye neza umenye ikimana yaguhaye gishobora kuzakugerageza muri zango twavuze zazi ndeshatu wende umugabo washatse ntabwo arafite umugambi wo gushaka wende agize ikibazo agira ikindi kibazo runaka gishobora gutuma ubwonko bwe buhungabana gerageza kumusanasana we gutuma aja hanze kuko nicyo cyubahiro cyawe niyo shema ryawe umugore ishema rye ni umugabo kuko n'umugabo ishema rye ari umugore turi kujyana amagambo turuganira hamwe ariko tubwira ngo umuryango mwiza kandi hehe muzima rero tumaze kubabwira ku ngingo ya kane baravuze ngo bene uwo muryango uzikikamurira ibibazo muzasoma muri kiriya gitabo cy'urwo rwa Kristo muri icyo kivuga ngo uruziga rw'umuryango ingingo ya gatanu baravuze ngo bahana agaciro kandi bakubahana bajya bahana agaciro kandi bahagenza gute ntabwo umwe yakwandagaza undi baravuze hano hari ibintu bavuze ngo byo bitesha agaciro iyo umugore ibitesha umugore agaciro barabisobanuye baravuga ngo kumwereka baravuze ngo ibibangamira umugore umugabo agomba kwirinda wanabikora iyi mushinga udahomba utaje utagaciro no gusaba imbabazi mu muryango ariko uwo zisabwa nawe ntawameze nka Dawidi sorry kigihe Natani yarageye gusanga Dawidi akabanza akamukorera ibintu meze nkugenza gute gukima cyamo yarangije ngo umuntu niwe ariko ntabwo na Dawidi ariko yarameze ahubwo yarafite igitinyiro cyatumira mu ndamutinyi abantu bajya basanga bakamera bakabanza bakoregwa amavuna bene abo bantu bajya bishyira ku rugero rumwe na Yesu uje ubabarira abanyabyaha yeremeye no kubapfira mbese ajya tubabara twaratanze iki niba umuntu aje gusaba imbabazi wije upanika ngo uzamure jya wemera kumubera hafi kuko weho wahemukiwe ujye uba hafi y'umuntu wahemukiye aba ari wowe ufate wa mbere kumubwira ngo bujye narakubabariye niyo atari yabikubwira mbese ntabwo muzuko mwururukije umutima iyo mwururukije umutima ukamuhira imbere rituma kugeraho byoroshye ukoroha umuntu w'Imana agomba kuba yoroshye cyane ku gitsina ku babyeyi iyo babikoze baba batoje abantu umurage mwiza wo gutuma nizo bazajyamo bazajya bamenya gusaba imbabazi ariko iyo bamenyereye kubana na sutazi gusaba umudamu yahemukiye imbabazi ukabana na nyoko utazi gusaba simbabazi nawe umwana akaba ari kuzakura n'uruguzubaka niko bizagenda umushinga udashonga udajuhomba mu muryango no kugenza gute ni mama mbabarira ni data mbabarira nasakagenza gute akakubabarira bibiliya iravuga ngo mbega umugenzi wanjye n'ampemekenza amabarira kangahe ni karindwi karyari ka 70 iyo umubariye karindwi ka 70 nta nugwagaza no kuri kabiri ni kubaza imibare ntabwo byabaho ntabwo umuntu ashobora kukubabarira kuko ibyaha ngo bigira kuri uwo mubare kuri 490 iyo agukoreye icyaha ukamubabarira ntabwo uje umubwira ko nacyagihe waragikoze ariko abantu benshi uje umara kumuhemukira ngo nacyage ntiwabigenje kandi yarakubabariye benshi mu miryango nuko tubayeho icyo bakita inzika yubabarira umuntu nabyibagiwe n'ibinaza no kubyigandana mu mutima ko ntacyo wakora ngo ubihanagure uje ubyime mu mwanya ngo bisohoke ngo bimubwire iyo bimubwiye azavuga ati bugena njye ntago yambabariye umushinga udahamba mu muryango ntugenza gute icya kabiri kijya gikomerera abantu nuko uje gusaba ugasanga umubyeyi ati uri mwana musaba imbabazi mu gitabo cy'urwo kwa Kristo baravuze ngo ababyeyi nibajye bemera gusaba abana imbabazi niba babahemukiye nta cyaha kirimo ariko abandi aravuga ati ntabwo nabikora nta nubwo nanahangara naba nishujuguje ntabwo ubusuzugurutsa bw'ubuhawe agaciro gakomeye ubwo noneho baravuze ngo mu bijya bitesha umubyeyi agaciro ngo baravuze ngo mu bibangamira igitsina gore baravuze ngo ni ukumwereka ko utamukunda ubwo iyo umwereka kutamukunda ni kimwe mu bicumu bimuca intege uwo ni umugore icya kabiri kutagira uruhare mu mucungire y'umutungo ubwo icyambere kibabaza umugore yabwirwa n'umugabo nuko umugaragaza ibintu bigaragaza ko atagenza gute ko atamukunda icyo kiri mu bimuca intege bigatuma ubutaraga bwe bwangirika uwo ni umugore cya kabiri ni ukutagira uruhare mu micungire y'iki ukagira amafaranga kuri konte ukagira ibyo wunguka ntugenza gute ntubimubwire icyo gihe ubwiye kugaragaza ko umwanga icya gatatu kubwirwa ibyo yishe mu ruhame kumubwira ibyo yishe hehe waza kumubwira ngo ariko hajye uhorwa ho ruzambye wenda ateruye ibintu biramucika ahubwira ngo mufatire ngo nuko yabaye ubumugaye birinyije agaciro atazongera gusubirana igihe cyose imbere y'abantu bashobora ko bagenze gute baje mu rugo iwawe ari abashyitsi nibyo ibyo bibabaza umubyeyi ikindi gikurikiyeho kugawa nabo yaruhiye
ubwo nuko gaba nabana yagenze gute aba yabyaye bakamugaya kandi byari gukora nabigenze gute ari gukora wenda ubwo nkabamaze kugabanuka ari kugira ibyo akora warangiza ugasanga barugenza gute bari kumugaya ariko nawe ibi nibi ibyo nabyo biri mu bigenza gute mu bimugabanyiriza ubutaraga ikindi barakomeje baravuze ngo kubwirwa ibi by'ibyo yakomotse nangwa se iwabo kumubwira ibi by'ibyo yagenze gute bakamubwira bati wenda giri ingeso runaka wenda ati ni wanyu nuko bameze ukagira icyukora kikibi cyabaye mu muryango w'iwabo ubumubabaje icyaki bikomeye niba unabizi bikaba biriho uje bibantu bifike ntukigere ubimubwira wabumuhe mukiye mu buzima bwe bwose ikindi baravuze ngo kutamushima igihari byiza yagezeho niba hari akantu keza kuko ababyeyi igitsina gore kizi baravuze ngo kwifuza kumugore kuzagenza gute kuzaba kumugabo iyo rero abonye umugabo yakoze bigeze baduhorogera baravuga ngo hari umugore ugeze atekera abantu arabatekera noneho bamaze kurya ngo barahaga habura umubwira ngo kwakundi tuvamo Imana ishimwe ku meza abone barahagurutse baragiye yari umuzungu ngo afata imbunda bose arabarasa ngo baramaze ngo ubyukoze nibiki ngo ngembe navunitse ngo ngere ku rugero rungana gutya ngo habare numbwira ngo nakoze mu bintu binezeza biriho no kubwira umuntu ngo yagenze gute yakoze ibyo nabyo muje mubikorera ababye abagore banyu n'igihe byagucitse uje uvuga ko wahemutse ariko niba hari kizageza uje mwira ngo mu video wagenze gute cyo bita surprise iyo ubumukoreye yo ngira munezeza akaje uvuga ngo ubye mbana n'umuntu nkunda sibyo ibi nabyo biri mu binezeza umugore noneho baravuze ngo hari nibibangamira umugabo ubwo hari amahara kubiri ibibangamira umugabo n'ugusohorera kubirego atashe kumusohoreza kubirego agenza gute avuye mu kazi icya kabiri kubona ibyo yaruhiye kubona ibyo yaruhiye bisesagurwa akabona ibintu bitari muri gahunda ahubwo biri kugenda bigenza gute buriya iyo umuntu y'urugo rugiye kugira amafaranga ubigaragaza bwa mbere ni umugore kuko muri bongo bakunda kugira akantu ko kugaragazwa na mode cyane bakunda kubategeka umugihe umugabo ashobora kuvuga yumva byitayeho akabona umugore ari kubisesagura kandi umugabo yaragenze gute iyo umugabo asanze umugore ari gusesagura ibyo yaruhiye ntago bya bimunezeza naba ncunga mutungo ntago yakwemera karara hanze akajya kuragira niba ari umushumba niba akavunika ariko ntiyumve yanezezwa ngo yicare ibyo ngo ibyo yaruhiye aho rumva bitare byagenza gute bitare byashika ariko umugore yumva ko byagenze gute byashitse yarangiza kwicara akagwenyera akaba ashobora no kubyandaga no kuba yabituye yabisesagura bibabaza umugabo ikindi gikurikiyeho cya gatatu kwishuzwa ibyo atazi iyo byakomotse nangwa si iyo byavuye akajya kumva amadeni bakamubwira ngo ishurahana kandi atanga iki atanga umuhahano ibyo byabayeho hari abagabo baje bishura amadeni batazi inkomoko ibyo ngibyo birahari icyo nacyo kiribabaza umugabo niba guhaye amafaranga jumenya kuyakoresha nk'ibyo yagomba kugenza gute gukora kubera ko umugore ababazwa no kwimwe icunga mutungo n'umugabo ntago azaguhisha umutungo ufite kandi namake n'ufite azajya kimuga n'uwo mutungo mufite musangiye ikindi kiza kibabaza umugabo baravuze ngo kubana na baravuze ngo kubona abana bashonje kandi yatanze umuhahanwa cyangwa se yatanze ibyo kurya akabona abana bagenze gute bishwe n'inzara umugabo agomba kuzana umubyeyi akaje amenya baravuze mu gitabo cy'arengera ubuzima ngo umubyeyi nangwa se utoza kuzaba umubyeyi ngo akaje kubyara ngo atarageze ngo umubiri w'umuntu ngo abakoze icyaha umubyeyi agomba kuja gushaka mu gitabo cy'imigani muzabisoma mu gitabo cy'imigani 31 bari gusobanura umubyeyi umugore mwiza ibimuranga muzasanga uburyo bavuze ngo reka wenda nsome no ntaza kubavuga uko bitari ndihuta mwihangane kugira ngo wenda ngere ku ntego nze kubabwira wenda iri somo kuri bino bavuze kubona umugabo akabona abana bishwe n'inzara kandi nyamara atanga umuhanwa kandi buri inzara ntabwo ari uko abantu baba bariye gusa reka nze nihute muhera ku imigani 31 ku 16 bavuga ngo umugore w'imico myiza wamubona hehe baravuze ngo yitegereza umurimo mwiza akawugura bavuga n'uburyo akenyeza abana be ngo akabambika imyenda ishyushye ijyanye n'igihe iyo myenda bambika ntabwo ari iyindi ahubwo ni ukuba ibyo kurya bihwanye n'igihe abantu bagiye kugeramo tujya kwinjira muri winter ugomba kuja umenya ibyo kurya bigomba kugaburirwa abana mu gihe cy'ubukonje kunda kubaho ubunyobwa niba ari ababukwiriye bafite hejuru imyaka 3 butuma umuntu ashyuha ntaje akunda gukonja ushobora kubona kumugaburira isombe nk'uko umuntu muje mubona igihe hashobora kuboneka wenda igihe cy'ubushyuhe iyo umuntu akunze kurya isombe ashobora kwihanganira ubushyuhe uko bwaba bungana kose
mu gihe cy'ubukonje ibintu bifite proteine birimo nk'ubunyobwa za sezame n'ibindi byongerera umubiri ubushyuhe bigatuma umuntu atagenza gute atakunda gukonja uko yiboneye ubwo uzaba umwambitse ibyo imyambaro myiza n'ibindi ntashobora gusobanura hefa aravuze ngo kumva icya kane icya gatanu kibabaza umugabo ni ukumva umugore we baravuze ngo ni ukumva mu rugo rwe harabaye ikiro ry'imigani ni ukumva urugo rwe rwarabaye iki bakavuga mbega umugiye kuba kwa naka umugabo bigenza gute bijya bimubabaza niyo mpamvu ajya kumva umugabo mwiza aharanira kumva icyatuma urugo rwe rugenza gute ruhorana ishema ntiyumva hari ikibi cyahabonetse hepfo aravuze ngo ikindi kibabaza kijya gituma umugabo abangamirwa n'umwanda nangwa se ibintu bitari muri gahunda nangwa se ngo bibe mu mwanya wabyo ntabwo umugabo akunda umwanda akunda kubona iki isuku niyo mpamvu abahungu tutari twashakaga bavuga ngo ngiye rwose ngo umuntu utagira isuku ngo nibiki ariko iyo bigenze neza umugore akaba yitoje gukora kugira isuku aba akoze ikintu kizatuma umugore aho umugabo we atazabona impamvu zizatuma amwanga nangwa se agira impamvu zamwanga ariko hari n'igihe umuntu aje yangika bitewe n'impamvu runaka ziri muri ibi ngibi ashobora kuba yakoze bidahwanye n'uko imana yari yaramugeneye noneho reka wenda nihute ndihuta kuri iyi ngingo nyiveho twari tugeze kuri iyi ngingo ivuga ngo umuryango mwiza noneho muzima ni ingingo ya kabiri nayisorezaho nihuta ingingo itubwira ngo umuryango mwiza kandi muzima umuryango muzima ni umuryango ufite ubutaraga ufite amagara mazima kandi ugira temperance turajyanye iyo umuryango ufite temperance bakaba bahagaze bazi uburyo bw'imirire bazi gahunda y'imirire bazi ibibanza bazi n'ibiheruka bazi ibivangwa n'ibitavangwa bene uwo muryango uba uri mu cyerekezo cyiza ariko ikibazo gikomeye abantu bajya bavanga ibitavangika kandi bitwa abagorozi kuba uri umugorozi ukaba ukigishwa kurya ufite ikibazo ugomba kuvuze ngo ndarya ibi ndabanza ibi ndaherutse ibi wenda nashatse ko muri iki kigwa tuganirira hamwe amagambo abiri turigana akamaro ka vitamine yo mu bwoko bwa C twigane n'ikindi cyitwa akaga k'umubyibuho ndabisobanura mu magambo make nihutire gusoza vitamine yo mu bwoko bwa C ni vitamine mu mubiri umeze nka ministeri zisanzwe zo mu isi iyo igihugu kigiye kubaho kibanza kugira abasirikare bo kurinda umutekano w'iki w'igihugu iyo ntabahari nta na ministeri zabaho kubera ku isi yamanukiwe na satani haboneka abasirikare n'abapolisi bo guhangana n'ibibazo byose bishobora kuza biteye iki igihugu kuba perezida ari mu gihugu afite umutekano uko abasirikare bagenze gute baba bahari rero vitamine yo mu bwoko bwa C niyo ishinzwe abasirikare bo hehe bo mu mubiri iyo utayifite ubugiye kugomorera umubiri wawe umeze nk'igihugu kitagenze gute kitagira abasirikare kitarinzwe niyo mpamvu iriya vitamine bavuze ngo ntabwo igiba mu mubiri ngo ahubwo umuhoro umubiri ntabwo ujye uyibikamo ngo umubiri uhore uyikeneye umunsi ku wundi iyo uyibuze uba ufite ikibazo cyo kuba indwara yose yaboneka yaje igenza gute ikunyuraho bikamera nk'umuhanda nangwa se nko kunyura wenda ahantu hari akagezi ku musozi umuntu wese akunda kuhanywa amazi bene uwo muntu utagira vitamine mu bwoko bwa C ntabwo periyode ya giripe yose yije ingenza gute imunyuraho iriya vitamine nta handi igikomoka ikomoka mu byo kurya byo mu bwoko bw'imboga n'imbuto ariko cyane cyane bibisi itinya umuriro yitetswe ntabwo igihangana n'umuriro ibintu biyikizeho cyane bavuze ngo ni indimu zo mu bwoko bwa citro ndetse n'indi ya orange bavuzemo na epinari bavuzemo nicyo bita capsine kubayigira bavuzemo onyo bavuzemo muzi n'ibindi byinshi bifite ibara ry'icyatsi kibisi ibyo byose iyo ubiriye ukabibanziriza mu gifu bijya biguha ingufu zo gutuma umubiri wawe ubaho ugenze gute urinzwe ntabwo ndi busomere turabiganiraho nk'ikiganiro iyo umuntu akunda gukoresha biriya byo kurya bibisi akabibanza mu gifu impamvu wenda duhora tubivuga tuzajya tubivuga tubisubiremo kuko abizera bameze ntabwo ari nk'abanyeshuri bajya biga ngo bimuke niturangiza dukomezanye n'abo mu wa mbere dufite abajya baza bashya dufite abamaze kunambura abava inyuma bagaze muri amerika wenda aho biboneka bakarya uko biboneye ntamenye ko hari ibibanza n'ibitagenza gute n'ibitabanza kirazira kikaziririzwa ko umuntu agomba kubanza icyo kurya kikagera mu nda gihiye nta kibisi cyagenze gute cyabanje iyo kitabanje ubwiye kwiyicira vitamine zose ntiziboneke kandi iyo vitamine igomba kuboneka umunsi hehe ku munsi niyo mpamvu batubwiye ngo iyo vitamine igomba kuboneka mu byo kurya byacu bya buri munsi haba nijyana nimugoroba na mu gitondo
kuko nta gihe igihugu gitajya gipanga umutekano wacyo haba nimugoroba na mu gitondo ubwo n'abasirikari bagomba kuboneka ubwo bavuze vitamine ya B n'ambe ya A ni yikurikira ya C iriya ya A imeze nka ministeri yamaze kuboneka abasirikari aboneka ministeri baya ministeri kugira ngo zijye mu mwanya neza ni tubigereranye na vitamine A niyishira umubiri kuri gahunda ikawutunganya ikawutera gucya igatuma uruhu rugoroha turi kujyana iyo vitamine iyibuze umuntu akunda kugira utuntu twikuririza ku mubiri iyo vitamine ifite akantu kajya kagenda kagakata nkuko mujya mubona ministeri gihaye ikagira ibyigena igashyiraho ministeri y'ubutabera ministeri y'ibiki n'ibiki ibishinzwe kugarura abantu bari kurenga umurongo niriya vitamine iri mu mubiri ishigenda ikahora itunganya ibintu byose bitari ku mubiri biri mu mubiri bitari ngombwa iyo uyibonye ikomoka mu bimera cyane cyane yo mu bwoko bwo muri za karoti ikunda kuboneka mu bintu bifite ibara ry'umuhondo ubwo turavuga umuneke turavuga karoti turavuga umwembe turavuga nibindi byose muzi bifite ibara ry'umuhondo iyo biriye bidahiye ibyo byose bijya bikunda kuboneka mu vitamine mu bwa ga a ubwo umuntu uyibuze nawe akunda kugwaragurika cyane kuko iyo ubwo wabuze cyane cyane bifite a bifite na c ubwo nuko uvuga ngo uyu muntu n'ingwara yamaze kukwinjirira ukabura kubona wenda abasirikare bananiwe ukitabaza iriya vitamine ya A ubwo cyane cyane ni n'izi ngwara dufite zimeze gutya ifashe karoti ukayihuzana n'umwe na onyo ukayihuza n'indimu ukayihuzana beterave iyo mvanga ukayibeta ukayikoresha indwara iri mu mubiri itewe no kuba amaraso yenda afite ubwandu runaka kuko kujya kugwara n'amaraso aba yanduye biri mu bintu byoza amaraso bikayatunganya bikayavanamo umwanda wose ushobora kuba uyarimo mu gitabo mfite hano cy'inama ku mirire baravuze ngo abantu bajya bumva ko ibi gukoresha ibiribwa baravuze ngo kubera ko gukoresha ibiribwa bijya bitinda ngo bakumva batabyihutira ngo bakihutira kujya gufata imiti yo kwa muganga kandi igira ingaruka ngo ariko ikoresha ibyo biriya biratinda ngo ariko bikazakugirira iki umumaro niyo mpamvu kubikoresha bisaba kwihangana noneho ubwo iriya vitamine C reka mbabwire ngo mwongere muyisubireho mukoresha ibibisi cyane mbere yuko mugenza gute mbere yuko turya nurangiza ikizakurikiraho noneho mukwirinde cyo bituma ubyibuho wirinde kunywa uri kurya reka mbabwire akaga kajya kaboneka ku bantu barya bari kunywa bakoresha icyo bita gusomera hano muri Amerika kubera ko hari ibinyobwa byinshi reka mbabwire ngo dufite abarwayi benshi bibifu ku buryo kubavura utakora icyo ukora cyose ngo ugire icyo bamarira badakosoye imirire yabo mu gitabo cy'inama ku mirire baravuze ngo Imana ikijije umuntu ikamukiza atari yakiza yatari yirinda ngo agire temperance ngo yabishyikiye icyaha ngo ahubwo abantu batajya bagira kwirinda ngo izabareka bakomeze banarwara niyo mpamvu mushobora kujya gusenga utareka kwirinda n'umuntu akomeza kuba umurwayi ngo ariko niba bashyira mu bikorwa inama bahabwa n'ijambo ry'Imana ngo n'indwara bari baranduye ngo Imana izaba amahirwe yo kuzikira turajyanye iyo umuntu akunda kurya yarangiza akagira ikintu asoma ari kurya igifu ntabwo kijya gikora ibyo kurya ngo kigore gifite ibintu by'imvangavanga bimeze nk'amasupu kiragenda kikavangura amazi kigashyira ukwayo kigashyira n'ibyo kurya ukwabyo noneho iyo ubikoze ubwo turi ku ngingo ivuga kubyibuha navuye kuri ya vitamine ya C nashoje kubyibuha noneho uriya muntu ukunda kuri kurya igifu gihogohora kivangura bijya bigera nyuma umubiri ukajya wohereza n'ibintu bidakozwe ikindi cya kabiri uko guhora kibirindura gipfuka ubwoya cyamara gupfuka ubwoya wagira ibintu uriye bikagenza gute bikakurya mu gifu niyo mpamvu uzumva abantu bakubwira ngo sinarya ubuki sinakora ku ndimu ikintu cyose gishobora kuba wenda kijyaniranye wenda n'ibintu wenda ni nanasi ni ibintu byose bifite citro bikasa naho bikarishe iyo yaside kasitro akoze ngo iyo biriye ngo mu gifu ngo haraka ngo ntago nabirya bene uwo muntu uzamusuzuma mu mirire byanze bikunze biba byarafiriye mu mirire niho aba yarabyiciye akunda kunywa ari kurya noneho igifu cye kikagenza gute kigapfukaho bwa bwoya iyo buvuyeho ugakomeza bukavaho ikabindura bukavaho bijya birangira ukananirwa kugira icyo urya warya bikibera mu gifu kigafu kikabura icyo gikora cyangwa kikaryama iyo kiryamye urarya ukarya mu gitondo bikagenza nimugoroba bigenza gute bikirimo kandi ntabwo bibaho ko umuntu ashobora kurwara igifu ngo umwijima usigare niyo mpamvu bakubwira ngo fata igifu cyawe neza ukoresheje kunywa amazi biba byiza ayo mazi ntukajije nywa amazi akonje igifu ntabwo kijya gikora ibyo kurya bikonje iyo kinyoye niyo mpamvu yari mu gihe cy'ubukonje ukanywa ibintu bikonje umubiri ukunda kwishakamo imbaraga zishusha bya bintu ukabona umuntu ari kwahagira ari kunywa n'amazi kandi hakonje ntimujya mubona abantu njya numigwa ukabona umuntu ari gufata barafu bino bintu bya ice mu mbeho y'ubukonje akaba ari kubirya ntimujya mubibona ni ukuvuga ngo mu mubiri we hahora hakeneye
ubukonje n'imbaraga kuko umubiri wawe ni nka electricity umubiri baravuze ngo impyiko zimeze nka hydroelectrique nangwa se ngufu z'amashanyarazi zikomoka ku mazi uko amazi ahora amena kuri biraza ra mashini zikabirindura zigatanga umurira ngo niko n'impyiko zimeze ziba zikeneye amazi ngo zibone ko zitaho ubushyuhehe mu mubiri noneho ra muntu kubera ko ahora akeneye ibintu byo kumushyusha kubera ko ahora yishyiramo ibintu bikonje umubiri ukenera amazi cyane ukabona no mu bintu by'ubukonje akagenza gute ari kunywa ibintu bikonje kubera ko umubiri we ahora awushyiramo ibintu bikonje bigenza gute bikonje irinde ibintu bikonje niba ari naryo muri firigo ujubishe hanze mara iminota 30 kuko bibigeza mu gifu biracyangiriza irinde isukari isukari iri mu bintu byangiriza igifu bimeze nk'uko umugasuje merera icyuma ibyo ni bivuga wenda abize kubyo bita rue de fer nango se umugese mu cyuma iyo ubukonje bwa nijoro buje cyo bita oxygen kazi gahora nabirana kirakime bikihuza icyuma kija kigenda ugasanga cyaje mu umugese noneho ko kirinda bagisigirange nawe niba ushaka kuzirinda ikintu cyose gishobora gutuma umwijima wawe wangirika n'igifu cyawe kikangirika uzaje wanga isukari ko umuntu yanga tago nashobora kubisobanura isukari ni umwanzi mubi w'umuntu yaba abantu bose bashakaga uburyo bayanga byakadukabanirije akaga n'umubabara abantu bahura nawo reka nihutire gusoza somya amagambo kuko ntashaka kubarambira byari byinshi ariko umuryango mwiza kandi muzima ntago kugeraho bizaza nk'impanuka aho gubira haranigwa reka ngaho ibaze umuntu ufashe amasegereti 500 yiki yitabe ukazana n'inyama sorry 600 ukayazana ukahereza umuntu ngo ntabwo umuntu uri kunyisukari amushaka rutandura rumwe n'urukuri unyisukari ahubwo avuga ngo ara nta kibazo nikiyo byabwenge kemewe n'amategeko ariko nikiyo byabwenge kibi ngo ni umujura uhishanye intwaro yihinze yikinze kukagina arakurasa kandi ntabukurasa ahantu hazima arakurasa ahantu uri upfe niyo mpamvu isukari yihinduranije irangije mu nganira agenda ituma yivanga mu bintu byose kandi ni kuko satani yaravuze ngo nimara kuyongera abantu bakayikoresha bizatuma badashyira mu gaciro kubafata kwanjye bizaba byoroshye niyo mpamvu umuntu unywa isukari ntashyira mu gaciro nta bintu ajya hagaciro ibintu byose abona ari kimwe nta kintu azavuga ngo kino ntabwo kire kino kirakwiriye ibintu byose ajya ahomboka akagenda ajyana nabyo numwishanye cyocetse bantu mugishaka kubaho mukabaho musaka kugira ngo muzagire umuryango mwiza nimuvane isukari mu bintu biba mu muryango yanyu nitutayikuramo reka tutegure ingaruka zizatubonekaho hano baravuze ngo nibirebire bana ntago nabisobanura nibyerebire bari kuvuga ku isukari baravuze ngo akaga duterwa n'isukari ivugwa nibikomoka mu bisheke cyangwa se kanasikire ikaba inyujijwe mu nganda umubiri ukeneye isukari ndemano iva mu biribwa nangwa se maritose iyo niyo sukari ndemano itigera igwa nabi umubiri iriya sukari iva mu bimera ni ingenzi nta kicyo itwara umubiri hefa aravuze ngo igisheke ubwacyo kiba gifite isukari nziza kuri 15 wakinyuza mu ruganda kikazimiza kwivure manyeziyumu kuri 93 kikazimiza vitamine zose ijana ku ijana ubwo ni igisheke baravuze ngo abantu batagira icyo bakora bagakora biyicariye isukari yabo ntikwirakwizwa neza mu maraso niyo mpamvu hano muri Amerika duhanganye n'ikibazo cya diabete izaje yadukiza umunsi ku wundi reka mbwira abantu bamaze kugera mu gihe cyo gucura ngo nimushaka babe menge reka mbivuge gutyo kuko baratubwiye ngo kuko imisemburo yo mu mubiri bitangiye kugenda igabanuka haba hari ibyo afite bigenda bigabanuka mu mubiri ku buryo atabaye maso ngo yicunge neza waba ari hafi yo kugwara iki diabete kuruta abandi bose kuko iminita y'umubiri iri kugenda igenza gute igabanuka niyo mpamvu agomba kujya acunga ibyo ari kurya agakunda kwibanda ku bimera agakunda kwibanda cyane ku ngano akajya afata igihe cyo gushaka spirulina yarangiza akayikoresha ikamugabanyiriza imbere yo ikunda kubona iki gihe runaka ipfuye kwizana gusa taziyivuye agakunda gukoresha ibyo igikoma kirimo uburo akajya akunda gukoresha na breba kugira ngo yubakire ubwonko burugenda bumucika kugira ngo byibuze arebe ukuntu yihangana nabyo reka kunywa ji mu binyo gushaka kunywa muvana mu ji izo konfitire bashizemo izo sukari bashizemo ngo nta kibazo ngo niyo
yigabanye mbese munywa amazi mukanwa gakoma makarya imbuto muje amugira inyota urase kubona abena biri mu nzu bikakubangamira bikamera nk'umusinzi ufite amafaranga mu mufuka kuba bari ahantu bamwe inzoga umusinzi afite amafaranga mu mufuka aje bari kumubyiga nabantu mufite ibintu mu mafrigo mu birundamo mwagabanije mukaje amugira ibintu bitazababangamira nimureke turebe ukuntu twagafunga amarembo yose satanari kunyura amadusenyera imiryango kuko mu byanze bikunze uyu mubyiho muri kubona urugendo ubikirenga ukabona umuntu aricaye yarakoje agenda ngo nageze muri Amerika baravuze ngo nuje ubona wiyongereye ikiro kimwe mu buzima bwawe uje bako yongereye n'umwaka wo kurama kwa ukuyeho ngo wigeze ku cyo bita pante rouge kugacuri ku buzima bwawe wabiwe niko ufite ibiro byinshi fata uburebure bwawe pime uburebure bwawe nurangiza metero zirenga santimetero zirenga kuri metero ngo nibyo biri kugomba kugira bibe biri aho hafa aho bye kujya hejuru bye kujya no hasi ariko ndatekereza ufite ibike yaba afite amahirwe wenda reka mvuge menshi wenda kuruta ufite byinshi kuko ufite byinshi yarageze hejuru ntimujya mubona ahantu abantu bari muri kino gihugu baje bananirwa no kwivana aho bari ntimujya mubona ukuntu bababaye mujya mureka abana be kujya babanga umubagaburira amasukari ngo uje kubona umwana igikurira afite n'imyaka be ntago bijanye iyo mwana umuhaye isukari cyane akunda kuyikoresha uje kubona ukuntu ari gukura gutya ariko ntakurikije ikijya hejuru akaba ikigikuri kubera isukari niyo mpamvu abantu bakoresha isukari zakunda kubona ari banini ariko atari barebare mugabanye amasukari mu mafirigo yanyu yo mu maji harimo umwanzi wihishemo mumenyereza abana ibindi ko mushaka kuba zabana ziri b'Imana ariko niba mukomeje mukanwa ni ji mukomeze muyibahe muzareba ikizabivamo mbega uri umugorozi uzasiga abana bawe mwisi isukari ntabwo ari umukunzi w'abantu b'Imana mureke tuyange mureke muyangisha abana banyu mukoresheje kuyivana mu macumbi yanyu abakire batamu bibamenyereze wenda bazayigaburira ariko mutayigenza gute mutayibagaburiye bavane mu nshuti zanjye byari byinshi ariko isukari ni iri kudutera diabete isukari igenda yisha mu mubiri n'umwanzi wa vitamine B n'umwanzi wa vitamine A ngwigeze mu mwijimira y'itsotsoba ngo kandi ntago bishobora guturana kandi yabeza tubonye umuntu akabura vitamine B ngo abura gushira mu gaciro akaba hari inkunda mugayo timujya mubona abantu umuntu akabona umuntu muri kino gihugu mujya mukunda kubabona ukabona umuntu nibaje gutyo ntago ari gukurebe ngo ari kubona ko mu cyerekezo kimwe araguhitana niyo mpamvu muri kino gihugu bavuze ngo niyo umuntu awukozeho ngo akagenza gute sorry iyo sorry ya buri kanya yavuye he nuko bazi ko abantu bamaze kuja bagenda batagahunda kubera ko isukari yamaze kuba nyinshi he mu maraso yamaze kuba nyinshi mu maraso umubiri ujugerageza kuyikora kuko iyo bita icyo bita ibinure iyo biva mu itabi biva mu nzoga biva mu isukari iyo umubiri umaze kubona yamaze kubikirenga cyane cyane bikomoka ku nyamaswa n'isukari umubiri urabifata ukajugenda ubifata ukabijyana bimwe ukabishyira hano muri kino gikano cy'inyuma ugasanga umuntu yarabyibushye hano inyuma ibindi ukabizana ukabishyira hano nta bantu muje mubona ukagira ngo afite ibintu yashyize hano wamureba hano ukabona zino nyama zaraguye ziri hano gutya wakwibaza wavuga ngo none se bavamo nibiki byahaje general babonye ntumirwa ukabona umuntu yaraje gucya hano ukabona rwose zinyama za hano zaraguye nibicece nta kindi ni ibintu by'ibinyoro byagiye birahiruna ibindi biza hano gutyo noneho byarangiza bikazenguruka umwijima uba waramaze kunanirwa utagira ibyo ushobora kwikuramo umwanda wose ubitse mu mubiri bene uwo muntu bamukorera drainage nk'ibakorera igishanga kuko umuntu bajya kuvana igishanga bagihinga bakagikamura niko nawe bamukorera kuko nta kintu umubiri we wose waramaze kunywa igishanga uwo ngo wari umwijima diabete ibimurimo umubiri ufite utunyama tubiri kamwe kaba kitwa insulin kandi kitwa glycogen dushinzwe kugabanya isukari tukayiregerariza dukorana duke bita antagoniste turakorana gutya iyo rero ugize kamwe ukakabangamira kamwe karananirwa kayo kananiwe niyo mpamvu ushobora kumva isukari yabaye nke ubwo abagiye bita agira icyo bita hypoglycemie yajya hejuru kagira icyo bita hypertension ubwo ugasanga umuntu ariho ipe hypoglycemie urakoze hypertension ni ku mutima ubwo ko bigenda biri kuzuzanya bikubyuzuzanya reka insulin yawe itakanya gato yita umurongo nta kintu wakora ngo insulin isubize ku murongo wenda nsoza kuko nashaka kubarambira hari amagambo ari mu gitabo cy'abakorosayi yari byari byinshi kwigana amagambo atubwira ngo umuryango mwiza kandi muzima n'abatesalonike ntabwo ari abakorosayi mumbabarire n'abatesalonike harimo amagambo mu gice cya gatanu wenda ntihiri kuri kano kanyuma katubwira akajya kuri ensirini na girikago baravuze ngo ni umurongo waho wa 2023 baravuze ngo imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu
n'umwuka wanyu n'ubwingo bwanyu n'umubiri byose birahindwa bitazabaho umugayo umwami wacu Yesu Kristo azaza umwami wacu Yesu Kristo bwazaza reka wenda atari yanaza ubeho uhanganye n'isukari kuzi ko umwanya uzatuma insuline yawe tumwanya ntivubure ibyo kugabanya isukari ikaba indenga kamere mu mubiri bazajya bakubwira ngo uje uhora wije mu dushinge buri munsi ngo wiyongerere insuline kandi urugenze gute wari usanzwe uyifite dufite ubukungu mu mubiri tutazi uko bumeze tutashobora kwishyura amafaranga tuba tubuze ngo tubwishyure ijisho rifite agaciro ugutwi gufite agaciro iryinyo rirahenze umwijima urahenze umutima urahenze impyiko irahenze mbega urwagashara urahenze ibyo bizwi n'uwabuze rumwe muri izo ngingo none wahora kubifata kugenza gute niba bizaje kubaza abantu baryamye bagwanya umwijima bafite wenda za sirose niba bizafata abantu bafite za izo bita amavirusi niba utabizi uzaje kureba umuntu urwaye diabete buri munsi abafite uruhato nibizamutse nibibazo nibimanutse nibibazo kubera nsirini agenze gute yataye umurongo bikiri none wareka ukazagura uzamurika imana ingingo zawe zikiri nzima uzashaka kuzazimurika zarabaye bimuga zitakiri zikunditse soza iri jambo riri muri kino gitabo kuri paje yacu ya 15 n'amakomirire baravuze ngo imana niyo yashyizeho amategeko agenga imibiri ya nk'uko yashyizeho amategeko 10 imana yashyizeho amategeko agenga umubiri wacu ngo agenze gute nk'uko yashyizeho amategeko 10 yandikishije amategeko yayo urutoki rwayo bwite yandika kuri buri mutsi ubwo ku mutsi handitswe iki amategeko y'imana ariko nkubwira ukuntu amategeko y'imana yanditswe ku mutsi imana irakubwira ngo kora siporo imitsi yawe ibe migari nudakora siporo ngo uje ugende ugahora wicaye imitsi yawe izaba mito n'amaraso nagenda nabi nurangiza ugira ikibazo cy'umutima reka isukari itera urugimbu mu maraso iyo uyiriye akaboneka urugimbu rugenda rukihisha mu maraso bijya bimera nk'imodoka iri kugenda mu muhanda urimo ibinogo uko igenda iri gutsikira n'amaraso arasikira warangiza ugahora umutima ubwo amategeko y'imana agenze gute yanditswe ku mutsi yanditswe baravuze ngo no kuri buri kinyi buri kuri buri mukaya cyangwa se kuri buri kinyita ubwo umukaya wanditsweho barakubwira ngo jureka kurya umwisukari kuko nibishobora gutuma umwijima udakora neza bizatuma umubiri wawe ubemera nk'igishanga nibirangiza ibinura bikwibikemo nurangiza kubona umere nk'umuntu udafite gahunda mbese iyo uri kubona umuntu ari kugenda akajya atera agateme agatanga nk'umuntu wikoreye umuzigo ntuje ubona ari ikibazo bamuhaye ikizamini ngo nakore ikintu akivane hano hasi gutya ntabwo yagenze gute ntabwo yabishobora kubera ikibazo cy'iki afite ikibazo cyo kuba hano afite ibintu yikoreye nawe wamaze iyo byavuye ntabwo yagenze gute ku mukaya w'umubiri we hari handitswe ngo wishe amategeko intambara yari barimirije satani yitometse abwirije ari yesu naburi impamvu imana yasabye ubwo buri akayobya abamarayika agashyira abamarayika batamenye umugambi we baratubwiye ubwo imana itigeze ibabarira abamarayika bacu abantu bose batazubaha imana urikehariwa baravuze muri kino gitabo kuri paji ya 18 baravuze imana yirabuje ibintu ariko maze tugafata umwanya ukwiriye wo kumvira amategeko agenga imibiri yacu ndi kwihuta kuri paje ya 20 baravuze ngo ariko imana yacu ni imana yuje imbabazi mwumva ayo magambo mumbabare n'abari batakurikiye bankurikire imana yacu ni imana igenze gute yuje imbabazi ubuntu igira neza kuko iyo umuco ugeze ku bantu bari barandujwe ubuzima bwabo mu byaha barandavuje ubuzima bwabo mu byaha maze bakemera ibyaha byabo bakihana maze bagashaka imbabazi z'imana yemera igitambo cyabo ntiyamena yemera igitambo cyabo kandi mu gitabo cy'abaroma 12 haranditse aravuze ngo imibiri yacu igomba kuba itamba bigenza gute bizima kandi byera bishimwa n'iki niko kwikorera kwacu genza gute gukwiriye yemera igitambo cyabo ubwo n'imibiri yayo irayemera baravuze ngo cyoroheje bayituye maze ikabababarira baravuze ngo mbega ukuntu igaragariza umunyabyaha wihana imbabazi zayo ntiyanga no kwakira ubuzima baba basigaranye bwahuye n'akababaro kwahuye n'umubabaro ubuzima basigaranye kwahuye n'umubabaro nabwo igenza imana igenza gute mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 17 haranditse haravuze ngo iminsi yo kujijwa imana yagenze gute ngo ari kwitegekera abantu bose bagenza gute kwihana
gema umuyaga ahogereje harahagije twararyagaguye ingaruka zabyo uzizi n'uzi temperance njamvuga ngo mbese nigeze nganyana n'umuntu nkwenda mukunda ntabwo ari umugoroza bwo iyabagoroza bataboneka sinzaho tuba turi nanye njamvuga ngo yubitwa ngo zataza kuboneka ntabwo nje muzambahonde kuko hari byo njya mbona ntari kuzabwirwa na mama atari uko anyanga ariko njya mbona ibyo bwagiye buhishura ntabwo twari kuzabwirwa no mu masho ntabwo ari kuzabyiga niyo byiza byitwa ubumenyi ukabisigaho ngaho kigenza gute ukigendera ariko ubutumwa bwiza mbega burahenze baravuze ngo nihuta mbega ukuntu igaragariza umunyabyaha wihana imbabazi zayo ntiyange no kwakira ubuzima abasigaranye bwahuye n'umubabaro kubwo imbabazi nyinshi igirira igira ikiza bene abo bantu bakamera nk'abakuwe mu muriro naya magambo nshaka gusorezaho ngo ije ikiza bene abo bantu ikamera nk'uko Yesu wayabwiwe ngo numushimo genza gute mbese uje ubona umworera wari urimo urukugenda uri mu kinimba uryagagura usomera ubwira ibyo ukora mbese uri kubona iyo utamenye ubutumwa bwiza biba bigeze mu gitabo cy'inama cy'uburezi baravuze ngo satani ntabwo yaje kuduteza ikintu gusa ngo ahubwo yashatse kutuvanamo na kamere ituma gushaka imana nabyo bitaba mu mitima yacu ikabikuramo biva mu byo tujya no mu byo tunywa bikitwa uyu munsi rero reka uzamurikira imana ingingo zawe ari nzima reka uzasanga imana n'umuryango wawe guhera uyu munsi twemere kugira imiryango myiza kandi mizima dukoresheje gukosora ibitagenda neza ibyo twigisha tubishyire mu bikorwa kugira ngo imana izaduhamagare n'imiryango yacu tuzatabe ngo karabe mwami n'abagenje gute n'abo wampaye imana ibidushoboze mu izina rya Yesu amen ye umwigisha rakoze rero imana imuhe imigisha kandi natwe tuyumvise Mana duheze imigisha kandi yakomereze mu mitima yacu mu izina rya Yesu. Rero turacyiciro cya mbere turagishoje ariko reka twibukiranye ku magambo twaherekare twiga kugira ngo wenda abantu bayumve wenda n'abarangaye nabo ba